umvisha ikiganiro kuri BTN Elise arimo yigisha nkunda kumukurikirana ku cyumweru saa munani atangiye gusengera afata abantu benshi bamaze igihe bansaba gusengera abarwayi ati ngiye gusengera abarwayi buri muntu uko yizera uwizera arakira noneho aravuga ati umuntu wese urwaye afata ahantu ababara afate bibiliya ni igitabo ni ijambo ry'imana noneho ayirambure arambika ahantu arwaye nari maze igihe kinini nk'imyaka igera mu 5-6 ndwaye uburwayi bwo mu nda narivuje mfite impapuro cyane ibitaro bitandukanye n'ahantu hatandukanye ariko biranga nza kongera gusubira kwa muganga urumva nkubwira nti ko dotereba neza arambwira ati ndi muganga ibyo mvuga nabibonye ndimo kubireba nta kibazo ufite n'ibibyimba ntabyo na kanseri ntabyo numva nongengeza umugisha ndishimye n'abantu ubwo nta kanseri irimo imana ishimwe ubwo byarashize burundu pe ntabe n'umusonga ubundi misonga mfatiragamo hano igafatana bigafata no mu mugongo ku buryo guhumeka byari ikibazo ntabwo nicaraga ntabwo nahagararaga ntabwo naryamaga byari ikibazo pe kubivuga ubyumve nk'umuntu urwaye buriya niwe wabyumva kurusha umuntu wumva ubu buhamya ariko buriya umuntu arwaye mu biro urababaza pe murabona ibipapuro byose mfite hano n'ayo masede mfite n'amasede ni ukuri narivuje bihagije natanze amafaranga menshi aya ni amasede ariho naciye muri sikaneri mbega inyama zanjye zose barazipimye nta nyama n'imwe basanze irwaye naragiye no mu bitaro ibitaro byo ngaha muri Amerika mu gisagara cyitwa Utah mu bitaro byitwa Lakeview Hospital umudokotere arambwira yuko bidakunda bidashoboka yuko amaguru yanje ashobora gukira burundu narababaye navuye mu bitaro nasose mu bitaro mbabaye kuko nari nzi ko ndi mu gihugu cya Amerika igihugu abantu bose bazi ko ari igihugu kidasanzwe igihugu rutura ahantu tuzi ko ari ibikoresho bikomeye gute bashobora kumbwira yuko amavi yanje adashobora gukira rero umukozi w'Imana Sengimana Elise avuze ati ariko aradusengera nshize bibiliya ku mavi aravuga kandi icyo gihe nari mbabara nari kumbabara amavi cyane gose ahagije gusenga avuga arangiza ati ndabisaba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ahagije gusa kuvuga ati Yesu Kristo ndavuga nti amen amavi yanje yaciye akira bimwe bigaragara ikibiriraho no kuvuga mu Burundi tuvuze ikibiriraho no kuvuga aho nyene atabire byo kuvuga ngo buke kuva uwo munsi hari tariki 27 z'ukwezi kwa 12 kuva uwo munsi gushika uno munsi nakomanda bamenyesha yuko ntafise ikibazo cy'amavi ndashimira Imana n'ukuri byabaye ibintu by'agaciro mu buzima bwanje byahindiye ubuzima bwanje bwose bice ku mukozi w'Imana Sengimana Elise n'ukuri nagomba menyesha umukozi w'Imana yuko ndubaha amavuta ari muri we ndayubaha kandi ndemera neza ko Imana iri kuramukoresha kuko ibi ni ibintu byanshikiye nta n'uwonzi yansengeye mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu numva nta kibazo kwa kane numva nta kibazo kwa gatanu numva ndimo ndatora mitende ndimo ndakira n'ibimenyetso bya sima none sinkabibone none ibyo ntashoraga gukora nkabikora aho ntajyaga nzamuka imisozi nkazamuka ibyo ntakoraga nkabikora imvura iyo yagwaga nahitaga njya mu buriri ariko ubu ngubu sinkijyayo nta kibazo mbega aka kantu nakazanye kugira ngo nkabereke ko nagakoreshaga sinkigakoresha narakabitse mu rwego rwo gushima Imana nohereje SMS kuri nimero nabonaga kuri televiziyo yayo yabaga ari mu kiganiro yakoreshaga ndamwandikira kuko numvaga ko nakize pe kandi nagombaga gushima Imana naramwandikiye nyine ndamubwira ati barakoze kunsengera arangije hashira igihe kirekire nyine hashira iminsi hacamo nk'ibyumweru ataransubiza atarayisoma kandi mbona yaragiye ahayisomeye arambaza ati se wakize iyihe ndwara ndangije ndayimubwira maze kuyimubwira nibwo yambwiye ati se wazaje gushima Imana ko gushima Imana bigira benshi bifasha hakagira n'abandi bizera kandi ndashima Imana ko yankijije niyo mpamvu nateye intambwe nkaza nanjye nkaza gushima Imana avuga imirimo n'ibitangaza yankoreye vuga ineza yayo Imana yaranduhuye Imana yangiriye neza
nararibwaga bikomeye cyane ubu rwose ndahaguruka ubu ndagenda nuko uvuga ngo ntabwo nagendaga papa wabana niwe wamfashaga yamfashaga muri byinshi akamfasha kujya kwituma ariko nabwo nitumaga mu nzu byari ibintu bigoye ntabwo nashobora kusohoka ngo njye hanze ubwo rero Elize yaransengeye hamwe no kwizera nagiye mfata bibiliya nkafata ahandi arimo kuvuga ati ikiraho urwaye irambikaho urwaye nanjye ndabikora ku mavi ku bibero ibibero byo byari igitangazo byari ibintu by'ibibazo umwe amavi akabyimba ubundi harimo ibintu birinjya nanjye ndavuga ngo uyu ni umukozi w'Imana bitewe n'uriya mugore nawe yasengeye n'abandi yagiye asengera nanjye rekanizere mu izina rya Yesu nizera mu isengesho rya Elize haleluya imana yacu irankiza ubu ndijyana ubu ndagenda rwose nta kibazo byari matako byose byashizemo neza ibyo rero bidashobokira abana b'abantu ibyo byakunaniye nimugahamagaza imana mu tuntu tw'amafutifuti mugiye muhamagaza imana mu bintu biremereye kugira ngo bibatere gukomera no kuyizera haleluya rero ndashima imana ko kugera ku rwego nitwa umukozi wayo nanyuze muri byinshi bituma mbona Imana kandi nyikomereramo ku buryo gusengera umuntu nizeye ko ari bukire simbishidikanya nange Imana yarankijije haleluya aturiranire ibyaha musaba n'imbabazi mugabo n'umugore mutahuza mutumvikana musaba n'imbabazi mucoca amakimbirane yanyu kandi bive ku nkingi y'imitima Imana ntabwo hari uburyo abantu bihana imbere ya leta cyangwa imbere y'ubutabera ari banyirarureshwa ikibuga ko ari banyirarureshwa ejo bagirane bakongera gakora bya byaha babafungiye bakabasubizamo mujya mubibona Imana rero yo ireba ibiri mu mitima yacu n'ibiri mu bwonko bwacu ibyo dutekereza byose irabibona iyo wihariye mu buryo bwa nyirarureshwa ati batuguye umukozi w'Imana avuze ngo reka twihane ati reka twihane dusaba n'imbabazi kugira ngo dukire no Imana ireba mu mutima ireba indani kakumenya kuko irafotora niyo yonyine ku isi ireba ibyiherereye uretse kuba yafata kuri iyo mpano ikayiha umuntu wayo akabasha kumenya ibiri mu mutima w'umuntu Imana ibimweretse ariko ubundi niyo yonyine imenya ibyihishe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro yasenganye kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete nuko umukiranutsi bibiliya wenda gukunda uvuga ukuri gusengana umwete ntabwo ari amasengesho y'iminsi 40 nkuko abanyamadini bajya bumva babikora saa y'iminsi 20 saa y'iminsi 15 gusengana umwete ni ukumara amazi mu mutima ugatandukana n'ibyaha byose ubundi isengesho ryawe kumva riragera ku Mana hari igihe zamuka ukumva riragenda hari igihe nsengera umuntu muri njye nkumva aragiye gukira kandi Imana nta kibimbwiyeho kubera ukuntu nezerewe n'uwo muntu kubera ukuntu numva yakiriye iby'Imana muri we bavuga ngo uyu muntu agiye gukira tu haleluya gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete amahoro y'Imana bakunzi mwese muri hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda kuri wa mwanya wacu mwiza isoko y'umunezero muri cya kiganiro cyiza amwa mutegereje abari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda mwese rero mbahaye ikaze kuri uyu mwanya wacu mwiza umwanya tuba tugiye kuganira ku magambo y'Imana ari budufashe kandi akadukomeza aho uyu munsi turi burebere hamwe impano ikiza abarwayi ikorite ikorana nande impano ikiza abarwayi ikorite ikorana nande turuze kwisesengura rero uze kubana natwe kuko hari abantu benshi usanga batarasobanukirwa iyo mpano ariko kandi nanone muri iki kiganiro dufite abantu Imana yakijije ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12 2021 hari nabo Imana yakijije ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere kwa 2022 hari benshi rero batigeze bahamagara umunsi kundi ko Imana yabakijije nshimye Imana rero kuri gukora imirimo n'ibitangaza uraza kumenya iryo banga bakoresha nawe rikoreshe ntago ari ubwiru ahubwo no kuza gusobanukirwa bikorwa bite kugira ngo umuntu abashe gukira indwara cyangwa se abashe gusengera bimwe mu bigeragezo bimwugarije bibashe gukira nubwo byose bitavaho ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuguma muri njye musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa turibuze rero kuba tuganira muri uwo mwanya wacu reka rero anisegure ku bantu mumaze iminsi munyandikira simbashe kubasubiza mu by'ukuri message ni nyinshi ku buryo harimo nizo ntasoma mfite message zirenga 1000 bingahe ntago nazisoma icyakoze waranyandikiye ku bintu bifatika wakongera wazampamagara cyangwa se ukanyandikira ariko ubundi kuba ntaragusubije ntuzagire ngo hari ikindi kibyishe inyuma message zabaye nyinshi ariko nabyo ndabishima n'ikerekana ko mubana natwe kandi mukunda ibiganiro dutambutse ndashima Imana ko ihagarikiye umurimo wayo uri muri gukoreka hirya no hino nshimira abantu batuye muri diaspora abantu bari muri Amerika abantu bari mu Bufaransa bari mu Budage bari muri Turikiya abantu bari mu bihugu byose bigiye bitandukanye mu by'ukuri Imana iri kutwereka ko muri kumwe natwe kandi Imana iri gukora imirimo n'ibitangaza nashimye Imana rero ntago nari nzi ko muri biriya bihugu hari abantu bacyubaha Imana hari nk'abantu bubaha Imana rwose ukumva barayikunda ndetse baranizera aho turibuze kurebera hamwe umugabo wizeye kubwo ikiganiro arebye kuri channel yacu ya Isaro TV arakireba ikiganiro mu biganiro nshyira ku Isaro TV ni ibiganiro ushobora kumva neza ukagitega amatwi kikaza gutegurira umwanya mwiza wo kwihana ukava mu kwihana ukambara imbaraga z'Imana
Imana ukizera ijambo riri muri Bibiliya ukaza gufata kino gitabo ukakirambika kuri ugasenga Imana ugakira. Uwo mugabo aragira ati ibihugu rutura igihugu rutura nka Amerika igihugu kirimo ubuvuzi bwegeye hejuru barambira ati ntaga amaguru yawe azakira ntibyakunda. Ariko ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12/2021 Imana iramukiza. Haleluya, haleluya. Hari n'abandi bakiri hano mu bitaro byo mu Rwanda nabo kana ko bakiri hano mu Rwanda bagiye mu bitaro bigiye bitandukanye bikomakomeye ariko ntibabashe gukira. Bizera Imana turi kuri televiziyo twigisha amagambo y'Imana barakira. Ni benshi rero Imana iri gukiza ndabishimye kandi minezerewe Imana kuko Imana iri kubakiza inyuje mu iri jambo iki gitabo cyitwa Bibiliya. Njye mbabwira ngo iki gitabo ni igitabo cyiza, ni igitabo gihindura abanyabyaha, uwari warananiranye inkiko zihora zimukatira, ejo bamurekuye yasubiyemo, wa muntu wananiranye mu miryango, iki gitabo hamwe na mwuka w'Imana cyangwa mwuka w'Imana aramanuka akagera kuri uwo muntu, iki gitabo kigahindura umuntu. Niyo mpamvu ushaka kubakundisha iki gitabo. Iki gitabo kirimo umuti uvura ibyaha, iki gitabo kirimo umuti uvura indwara, iki gitabo kirimo umuti uvura karande n'inyatsi. Mutandukane na bya bintu rwabwira ngo amavuta muheshe ngo amavuta umugingo gaciro ngo amavuta ngo y'uburinzi ngo amavuta y'igikundiro ngo amavuta ngo y'ubuzima abo barababeshya na abakozi ba satani bagambiriye kubarya amafaranga yanyu. Ikindi ndashaka kubabwira ko impano y'Imana itagurwa abantu rwabishyuza amafaranga baka amafaranga rwose muramenye. Abantu biburayi rero bari barazinutswe Imana bamwe na bamwe umuntu akaguhamagara abwira ati n'ubwa mbere numvise umuntu uvuga ukuri ku ijambo ry'Imana ati abantu baturiye amafaranga baturira amamodoka baturira ibiki batubeshya ngo bagiye kudusengera badukureho indwara n'ibiki byose nyabuna ndashaka kukubwira ko abo bantu ari abakozi ba satani. Ndashaka kuza kubakundisha Bibiliya mukayisoma mukayijyamo kandi mukayizera. Mu byayishuwe hari ijambo rivuga ngo hahirwa abasoma ayo magambo kandi bakayitondera. Bakayitondera kwitondera ibyanditswemo. Niwitondera amagambo ukakora ibyo akubwira ukihana ugatandukana n'ibyaha amahoro y'Imana arakuzaho. Impano yo kwisengera nibyo impano yo gusengera abarwayi ihabwa umuntu runaka ariko burya nawe uri mu Mana ukijwe neza usigarana uruhare rwo gusengera umuryango wawe nawe no kwisengera. Ariko abantu benshi bararabanigwa n'imyuka mibi bararabarota inzozi mbi abantu benshi bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye bafite ibiriya ntiyagira ikintu bamarira. Hari n'abayifite yajeho uruhumbu, hari n'abayifite badashobora kuyigendana. Abadamu b'Iburayi maze iminsi mbabwira ni kuki ujyana isakoshi na telefone mu kuki ufata telefone n'ibindi bintu ukabishyira muri isakoshi ya kuki utajyana mu Bibiliya. Ndabwira ati nimufate Bibiliya mujye muyishyira muri isakoshi yanyu iyo umutwe ukuri urayirambura ukayishyiraho ugakira. Ibyo ni ukuri kandi ku ijambo ry'Imana. Ubwo rero nshimye Imana kubw'imirimo n'ibitangaza Imana iri kurushaho kugenda ikorera abantu barushaho kugenda bamenya ukuri. Imana yambwiye ko ibintu byose bidaturuka kuri iyo byose bigiye guceceka. Ndashima Imana ko Imana igiye gucecekesha ibintu byose byiyoberanyaga ukuri ku ijambo ry'Imana kugiye kujya hagaragara. Imana igiye gutahura abakozi ba Sekibi, abakozi b'ibinyoma, abakozi ba Satani, abakozi b'imbura mu maro birwa abeshya abantu ngo nimutange ibi kugira ngo Imana ibikore gutya ngo tanga ngo amavuta ngo hesha agaciro amavuta abakozi b'Imana. Abo bantu bose ndashanga matangarize ngo bagiye guta agaciro muri iki gihugu no hanze y'u Rwanda. Twahagurutse Imana iri kumwe natwe iri kandi turabihamya iri kumwe natwe ijana kurinda. Imana iri kumwe natwe irimo irakorana natwe imirimo n'ibitangaza. Abantu bari guhamagara bakihana ibyaha bakatura ibyaha bakava mu byaha. Ngiyi Imana dukeneye. Abantu b'Iburayi bongeye bari baratakaje ibyiringiro ku Mana kubera abayesikoro biriwe barya amafaranga yabo baba nimubona kuri za YouTube birwa babeshya bibirwa bavuza induru birwa barya abantu amafaranga yabo barabavumbuye ukuri kuri kujya hagaragara. Ndashima Imana rero ko ukuri kugenda guhishuka kandi hari n'abandi Imana igenda ihagurutsa hirya no hino mu kugenda mubabona bahagurukanye ukuri ku ijambo ry'Imana. Ndashima Imana. Ndibuka muri 2008 ubwo nari naragiye mu ntege nke naraguye narebye ibintu bikorwa n'abanyamadini ndebe ibintu biri hirya no hino ndavuga Imana wamba bari ukongera ukambyutsa ukampa imbaraga nka gukorera. Ndashima Imana kugiye nk'iki ngiki yampaye imbaraga zo kuyikorera no kuyihamya hirya no hino. Haleluya, haleluya. Nshimye Imana rero. Nawe rero ndashaka kukubwira ngo bana natwe usobanukirwe neza. Imana iragufasha. Hari ibiganiro nshaka kugira ngo mu bantu munkurikiranye cyandi buze kwibaha nyuma nta kibazo ninza kubyibuka muzajya mureba kuri channel yacu byagufasha gukira. Ikindi naza kubagezaho ubuhamya bw'abantu bakize indwara zari zarananiranye. Hari n'abandi bamamagaye bataragira hano bataraza gushima Imana ariko twavuganye ko bazaza gushima Imana bagatanga ubuhamya bakavuga imbaraga z'Imana. Munyihanganire ijwi ryanjye ntago rimeze neza maze iminsi ndi gusengera abantu b'Imana
Hallelujah amazi iminsi ndi gusengera abantu b'Imana babohoka bakira ibyaha n'Imana ikiza indwara n'Imana isubizamo abantu amahoro abari barabuze amahoro Imana ikongera ikabaha amahoro ngiyo misiyo witeka yampaye ngiyo misiyo y'Imana mu bantu nuko abantu bakira ibyaha bakakira amahoro abantu bari kwiyahura ni benshi muri iki gihugu no hanze y'u Rwanda kubera babuze amahoro babuze ibyiringiro ku Mana tubazana ibyiringiro rero kandi ibyiringiro tubazane ntago ari ibikoze isoni Hallelujah. Imana ishimwe rero kandi ihabwe icyubahiro. Turashaka rero mbere yuko twinjira mu buhamya ariko ibyiza reka tubanze twinjire mu buhamya. Reka twinjire mu buhamya. Turaza tuganira amagambo y'Imana nyuma agukomeza akwereka. Ariko naba abantu mugiye kureba urasanga barize imbaraga z'Imana zibonerwa muri iri jambo. Hariho umudamu umwe ngiye kubanzaho warwaye imyaka itandatu yararwaye indwara ikomeye yanga gukira ajya mu baganga bakomeye yazanye impapuro azana amasede bamunyujijemo muri za skaneri ebana yanga gukira umunsi umwe yicara mu ntebe iwe mu rugo turi kuri televiziyo nk'uko mutubona arizera arizera ati uyu munsi ndakira yizerera muri iryo jambo ry'Imana Imana iramukiza dusenga Imana na twamaze gusenga arakira ariko yanga guhita bimbwira ambwira hashize iminsi agira ngo yumve arakira burundu wenda kuri televiziyo BTN mwaramubonye kuri za YouTube niho ntarabishyira arangije arakira araza hamya Imana byavuye mu kwizera byavuye mu gukunda Imana no gukunda Bibiliya reka twumve umubyeyi rero atubwira imbaraga z'Imana zamukoreweho iki Imana yamukoreye binyuze mu kwizera binyuze mu gusenga binyuze mu guha agaciro iri jambo ry'Imana Imana yambwiye ko impaye umugisha binyuze muri iri jambo kubera kurihesha agaciro nkari kundisha abantu Imana irambwira ngo uwo nzajya nsengera wese afite kwizera nanjye mfite kwizera Imana izajyimukiza ndashima Imana rero ko misiyo y'Imana itangiye kugerwaho reka twumve uwo mubyeyi ubundi turagaruka twumva umugabo w'umurundi ari kuba muri Amerika nawe wivuje biranga bamubwira ko indwara idashobora gukira Imana yo mu ijuru iramukiza nawe araza bihamya bigukomeze nawe aravuga ati ikiganiro gikomeza abantu gusa nyine ku banyarwanda batumviye harimo ikirundi ariko burya ugerageza kugitahura ariko haravuga intahe ndi hano nje gutanga intahe iyo bavuze intahe bavuga ngo nje gutanga ubuhamya nje guhamiriza Imana nimwumva ngo intahe rero ni ubuhamya aje guhamya bw'iby'Imana yamukoreye urarwaye ufite ibibazo bigiye bitandukanye bana natwe turaza gusenga ku musozo w'iki kiganiro bana natwe nuhinduka muri wowe turagusengera urakira mu izina rya Yesu Kristo amen reka twumve rero murakoze kunyakira kuri televiziyo Imana ibahe umugisha amazina mbere nitwa Uwingabire Claire nkaba ndi pasiteri numvise ikiganiro kuri BTN erize arimo yigisha nkunda kumukurikirana ku cyumweru saa munani atangiye gusengera afata abantu benshi bamaze igihe bansaba gusengera abarwayi ati ngiye gusengera abarwayi buri muntu uko yizera uwizera arakira noneho aravuga ati umuntu wese urwaye afata ahantu ababara afate Bibiliya ni igitabo ni ijambo ry'Imana noneho ayirambure arambika anarwaye nari maze igihe kinini nk'imyaka igera mu 5-6 ndwaye uburwayi bwo mu nda bukomeye narivuje mfite impapuro cyane ibitaro bitandukanye n'ahantu hatandukanye ariko biranga nabanje kibagabaga nkurikizaho se yashika muri byanze ndavuga reka njye muri privé n'umuntu wangira inama ati noneho njye muri privé birihuta ntangira kujya mu bitaro by'abikorera noneho nyuma nza gusubira mu bitaro bya leta ngi Kanombe nyuma ndakomeza biranga nza kongera gusubira kwa muganga urumva buri mwaka najyaga kwa muganga batabona uburwayi noneho nkagira ngo mfite ikibazo wenda naba nararwaye kanseri yamara cyangwa yayiterize ariko mu by'ukuri naciye muri skaneri ariko bareba inyama zose zo mu nda barambwira ati nta burwayi ufite ariko bikagaruka mu mwaka ushize naho nasubiye kwa muganga no muri uyu mwaka utangira njya kuri baho hari umudokteri bandangiye kuri baho ngo uzi kuvura cyane pe uburwayi bwo mu nda abamama ngezeyo ndamubwira ngo dokte nshobora kuba ndwaye kanseri yayiterise ariko mu by'ukuri bari barambwiye ko ntayihari ntayirimo na warandebera n'icyangwa kimwe ndwaye ibibyimbo byo mu nda arareba arambwiye ati ntabirimo nta n'ikibazo mbona noneho numva mu nda harambabazaga cyane nkagira ngo basutsemo kanseri basutsemo acide noneho ndamubwira ni ko dotereba neza
arambira ati ndi muganga ibyo mvuga nabibonye ndimo kubireba nta kibazo ufite nibibyimba ntabyo na kanseri ntabyo numva nongengeza umugisha ndishimye n'abantu ko nta kanseri irimo imana ishimwe ubwo naratashye ndakomeza ndaribwa nkajya mpamagara abakozi b'Imana nanjye ndasenga ndi umunyamasengesho bakansengera nkaribwa nkabahamagara nkahamagara batandukanye ariko akavuga ati zera ariko Imana izagukeza ubwo rero mu minsi ishize ndongera njya kuri ndi vuriro twavuganye nanone naye twavuganye mvuye kuri ndi vuriro naho barambwiye ati ariko nta kindi kibazo ufite mu nda nta kintu tubona se ko mbabara ndataha nkanywa imiti y'amakaruma gusa ariko nta burwayi bugaragara ubwo ndavuga reka nkomeze nsenge Imana yambwiye kwizankeza ni kandi Imana ntabwo ibeshya ni byinshi n'ubundi hari indwara nyinshi igenda idukiza pe ndizera rero ku cyumweru urimo wigisha cyashize sinibuka itariki ariko ni ndumvikira icyumweru cya gatatu ahari noneho ubwo indambika bibiliya kunda nari niriwe ndibwa biteye ubwoba mpamagara umunyamasengesho ngo byashamfasha gusenga bimeze nabi noneho wagira ngo basutsemo acide mu nda arambwiye ati ariko mfite mesaje ndende yanyoherereje ati ariko wowe wizere izere gusa urasenga kandi Imana irakiza avuganye nawe kuzagukiza izere nkimara gufata bibira nkuko wabivuze nyirambitse kunda nari maze kunywa imiti y'amakaruma biranga no kurya byari byananiye ibintu byose byanze koga byananiye ndyamye muri salon ya televiziyo urimo kubwiriza none umfata bible nyirambika ahandi ngwaye mu nda umva hashize nkanyuma isaha imwe nkomeza kuribwa ebyiri ku isaha ya gatatu buribwe bwose bwari burangiye skwiriza ari umukozi w'Imana nahise mvuga neriza ni umukozi w'Imana ariko wakundiye kujya kuri televiziyo nanjye nkagusengera imbaraga n'amavuta umukozi w'Imana ndavugiriza ni umukozi w'Imana ariko nta nimero nari nkigira kugira ngo nguhamagare ndavane ntacyo nzarindira ku kindi cyumweru ari umabwiriza bayicisha bayishyiraho nzahita nyibona nkwandikire kuri WhatsApp wari waravuze uti mujye munyandikira kuri WhatsApp kuri telefone bisanzwe ama message ni menshi hari igihe ntayasoma nyimara kuva icyo gihe ntabwo nongeye kuribwa n'umunsi n'umwe ubwo byarashize burundu pe ntabe n'umusonga ubundi imisonga yamfatiragamo hano igafatana bigafata no mu mugongo ku buryo guhumeka byari ikibazo ntabwo nicaraga ntabwo nahagararaga ntabwo naryamaga byari ikibazo pe kubivuga ubyumve nk'umuntu urwaye buriya niwe wabyumva kurusha umuntu wumva ubu buhamya ariko buriya umuntu arwaye mu biro urababaza pe murabona ibipapuro byose mfite hano n'ayo masede mfite n'amasede nuko narivuje bihagije natanze amafaranga menshi aya ni amasede ariho naciye muri scanner bareba inyama zose zo mu nda barambwira ngo nta kibazo nari mfite ikibazo cy'uko nshaka kuba ndwaye kanseri nayo ntayo babonye basaba barambwira ati nta kibazo ufite uri muzima nkoresha ibizame iby'impyiko imyijima mbega inyama zanjye zose barazipimye nta nyama n'imwe basanze irwaye kugeza ubwo nyuma naje kujya kwa dokiteri Kagame kugira ngo arebe n'umutima mbega mvuge ntireka ndebe umubiri wanjye wose uko uhagaze ikintera uburwayi nawe arambwira ncisha muri eko y'umutima Kagame arambwira ati umutima umeze neza pe nta kibazo ufite ugende utekane nta kibazo na kimwe ufite ubwo rero murumva pe naragerageje imyaka igera kuva muri itanu ishize ni myinshi ubabara utazi ikintu urwaye uburwayi bwarabuze abaganga ntabwo babona nago nakoze bya bindi by'abarokore bajya bakora igihe urwaye ukavuga uti reka nsenge gusa no gusenga ni byiza ariko naranivuje kugira ngo ntange ibihamya bifatika ndivuza kandi pe mu bitaro bikomeye natanze amafaranga menshi ariko indwara ntabwo yigeze igaragara narije guhamiriza Imana ko Imana ishobora byose Imana ifite imbaraga ibyananiye abana b'abantu bo irabishoboye iyo irabishoboye n'abantu barakora kuko niyo yabaremye niyo yabahaye imbaraga n'ubushobozi n'ubwenge ariko ndashima Imana uyu munsi yakoreye muri Elise najya nkunda kumureba namuzi ariko ni ukuri nawe ndagira umuhamirize imbere y'Imana n'imbere y'abantu Elise uri umukozi w'Imana ni ukuri
urumukozi w'Imana uyu mwanya hari abantu badukurikiranye bari kuribwa n'umubiri hari abari kwa muganga hari abari mu ngo barivuje kinini byaranze nkuko nawe ubwo ati narivuje impapuro ufitaho ni nyinshi cyane bigaragara ko agiye mu bitaro byinshi bigiye bitandukanye aba bantu urababwira iki abantu benshi kwizera ntibagushyikira kuko buriya ndagushimira ko wagiye wambaye imbaraga yo kwizera ukumva kubyanga bikunda ubundi nta handi bipfira bipfira mu kutizera kwizera kwari muri wowe n'ukwari muri jyewe imana yaramanutse gukoreramo gira icyo mbwira abantu ko mu mwanya tuvuze kuba tunasengera abarwayi bagiye batandukanye gira ubuhamya butoya ubaha kwizera bazamurire kwizera gato cyane kuko uwo mwanya byanga bikunda wasenze igihe kinini wasengewe n'abantu benshi wagiye kwa muganga ntibyakunze ariko umwanya muto dusangiza ukwizera wambaye kwanganaga gute kugira ngo wumve ati ah byanga bikunda reka mfate iyi bibiliya nyishyire ahari kundya ubundi nanjye ndakira nagize kwizera gukomeye kuko nubundi nanjye ndi umukozi w'Imana nanjye njyasengera abantu bagakira pe bakampamagara ati umukozi w'Imana iguhe umugisha twarakize hari umwana nigeze gusengera umunsi umwe nari mvuye gusenga nibereye muri taxi bisanzwe umumama avuye gusenga nawe umwana arira cyane ameze nabi noneho ariko mbona umwana ararira mu nda hamurya cyane umwana arira nari mvuye gusenga nibereye muri taxi bisanzwe umumama avuye gusenga nawe umwana arira cyane ameze nabi noneho ariko mbona umwana ararira mu nda hamurya cyane umwana arira mama we ageze aho ararira ndavuga ko mvuye gusenga kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzarambika ibiganza ku barwayi bakire ariko mbanza kureba abantu bankikije ngira ubwoba ariko ndavuga oya ntabwo naba mpamirije Kristo namenye mpita mbwira uwo mama umwana wafite ikihe kibazo arwaye iki ati naramuvuje ahantu hose byaranze mvuye no gusenga biranze umwana aramfanye ese wanyoni harambwira ngo ni muri hano hakurya usa nk'ujya muri za Gakenke ati bonaje Kigali nje gusengesha umwana wanjye ariko biranze arapfuye ndamubwira muramwumvishe rero uwo mubyeyi mu kwizera kwe kwinshi turafatikanya turasengana buriya rero bavandimwe mujye mureka dufatikanye wizere nizere kwizera kwawe n'uko wangiye bihuye bibyara igitangaza gikomeye cyane umuntu agakira ikindi ibiganiro biri kuri YouTube umuntu arabyumva uyu mugabo ngiye kubashyiriraho uri mu gihugu cy'Amerika yumvishe ubutumwa bwiza amaze kubwumva yumva ikiganiro aracyumva ngira ahantu mvuga ngo abantu murwaye mufite bibiliya muyirambure muyishyiraho abarya kandi niba ufite kwizera Imana iragukiza haleluya arangije afata imodoka yari mu modoka yiparika ku ruhande arambura bibiliya ayishyira ku mavi ye arasenga umwanya nkivuga ngo mbisabye mu izina rya Yesu Kristo yahisakira haleluya ndamushimira rero Habyarimana Bonaventure kubwo kwizera ku murimo kandi ni umukirisitu mwiza naramukunze Imana ikorana n'abantu bakijijwe Imana ikorana n'abakirisitu reka mbabwire hari ibitangaza bibiri biba ibyo mubyumve neza hari igitangaza kibera ku muntu utazi Imana kugira ngo yizere Imana hakaba n'ibitangaza Imana ikorera umuntu w'umukiranutsi cyangwa se umuntu yuba ni ibintu bibiri ibitangaza bikorerwa abantu batazi Imana kugira ngo bayemere hakaba n'ibitangaza Imana ikorera abantu bizeye bakijijwe neza babana n'Imana uraza kubana natwe rero biragenda neza twumve umukozi w'Imana Bonaventure aduhamirize imbaraga z'Imana zibumbiye muri iki gitabo kitwa Bibiliya n'uburyo yayizeye n'uburyo yumvishijemo imbaraga yo kwizera akavuga ati jyewe ndizeye mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha rero komeza ubare natwe shalom abari ko bankurikira bose bakurikira kino kiganiro ndabaramukije mwese ndabifuza mbere n'umwaka mushasha ego jyewe nitwa Bonaventure Habyarimana ariko ku bantu basanzwe banzi nitwa kuri ndi izina nitwa Kakabone ndu muririmbyi mu gihugu cy'u Burundi ndazi yuko umuntu wese akora kuri ikiganiro ari umurundi acatahura ibyo ari byo ariko no muri kano kanya ntabwo nje kuvyerekeye ukuririmba cange indirimbo muri kano kanya nje ngaha muri kino kiganiro kubera intahe mfise idasanzwe intahe ikomeye intahe bivanye n'ikiganiro nakurikiye cy'umukozi w'Imana yitwa Sengimana Elise hari kuri YouTube muri Zaburinsha maze kubona icyo kiganiro cya Sengimana numva mbaye interesse numva ibyo ariko aravuga biranyubatse ubwo rero ndagerageza kurondera
izindi video ziwe ninjira mu kiga mu yindi televiziyo yitwa Isaro TV ngiye muri televiziyo yitwa Isaro niyo naciye sanga hariho ibiganiro byiwe byose aho biri ndakurikira ikiganiro yigeze gukora kuri YouTube menga hari no kuri televiziyo ya BTN ndakurikira ico kiganiro aratanga ubutumwa ariko hageze ko arangiza aca saba abantu yuko bari kurakura ikiganiro ko bofata bibilia bakayishiraho bagwaye naje ndako ndakurikira ikiganiro ariko kubera yuko nagize amahigwe sanga morangenda na bibilia umwanya wose ndayigendana naciye mpagarika umuduga mfata bibilia ndayishira ku mavi arasenga naje mfata bibilia naje nsenga asenga naje nitabira kandi cyo gihe n'ukuri narifise ikibazo ku mavi amavi yarangya gose cyane gose naragiye no mu bitaro ibitaro byo nga muri Amerika mu gisagara cyitwa Utah mu bitaro byitwa Lakeview Hospital ngiye muri ibyo bitaro bya Lakeview Hospital umudokteri wanjye no mu dokteri yitwa Dr. Mark Christian ndagenda muri ibyo bitaro umudokteri arambwira yuko bidakunda bidashoboka yuko amaguru yanje ashobora gukira burundu kuko yavuze ati iki ni kibazo gifata abantu bakuze abantu bamaze kugera mu zabukuru rero ntabwo bishoboka yuko dushobora kukuvura ngo ukire burundu mugabo turashaka kugutera urushinge kugira ngo ushore kugira mitende gurushinge bararunteye narababaye navuye mu bitaro nasose mu bitaro mbabaye kuko nari nzi ko ndi mu gihugu cya Amerika igihugu abantu bose bazi ko ari igihugu kidasanzwe igihugu rutura ahantu tuzi ko ari ibikoresho bikomeye gute bashobora kumbwira yuko amavi yanje adashobora gukira gute bashobora kumbwira ko ari ugufufahaza narabaye desi naracitse intege narihebuye ariko ndavuga ko takundi nta wundi muti ndavyemera ubwo rushinge bararunteye baranteye ubwo rushinge mugabo ntaco vyamareye cyane ntaco vyamfashije cyane gose kuko nagumanye mubabaro naguma mbabaye nababwira yuko ntari ndumuntu nkuna gukora sport sinari nkikora sport nari namaze kubihagarika ntabwo nari nkibikora nabikoze naho nabikora nabi nabi murumva yuko nani fisi ikibazo gikomeye cyane rero umukozi w'Imana asenga Imana Elise avuze ati ariko aradusengera nshize bibilia ku mavi aravuga kandi icyo gihe nari mbaba nari kumbabara amavi cyane gose amaze kuvuga ati mwizi ahejeje gusenga avuga arangiza ati ndabisaba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ahejeje gusa kuvuga ati Yesu Kristo ndavuga nti amen amavi yanje yaciyakira bimwe bigaragara ikibiriraho no kuvuga mu Burundi tuvuze ikibiriraho no kuvuga aho nyene atabino byo kuvuga ngo buke kuva uwo munsi hari tariki 27 z'ukwezi kwa 12 itaki 27 ukwezi kwa 12 umenga hari saa 2 z'ijoro kuva uwo munsi gushika uno munsi nakumanda bamenyesha yuko ntafise ikibazo cy'amavi mbere no itariki 31 narasenze ko ndikosenga umwaka mushasha babaye ubwa mbere fukama nasenze fukama mfukamye ndasenga ndashimira Imana ndahimbaza Imana ndashimira Imana n'ukuri byabaye ibintu by'agaciro mu buzima bwanje byahindiye ubuzima bwanje bwose bice ku mukozi w'Imana asenga Imana Elise n'ukuri nagomba menyesha umukozi w'Imana yuko ndubaha amavuta ari muri we ndayubaha kandi ndemera neza ko Imana iri kuramukoresha kuko ibi ni ibintu byashikiye nta nuwonzi ntabwo ndamuzi ntabwo turabonana kiretse ko namubonye mu kiganiro cha Zaburi Nsha hama ndamukurikira kuri televiziyo yitwa Isaro TV aho naboneye ama video yewe yose mu bisanzwe nta wenzi ariko nshimye gutanga ino ntahe nshimye gushikiriza ino ntahe menyesha abantu yuko ubwoko bw'Imana ko Imana yankijije amavi yanje aho igihugu cya Amerika igihugu rutura cyambwiye yuko bidakunda ntashobora gukira ariko biciye ku mukozi wayo turasenga n'ukuri gushika uno munsi meze neza ndashima Imana Yesu Kristu na haga icyubahiro umukozi w'Imana Imana ibananye kumukoresha ibihambaye
murakoze cyane ndabashimiye kandi ndazi yuko ino ntahe iza kubafasha ko ndifuza yuko iyo umukozi w'Imana ariko avuga ibintu imiyoboro ico bita ama instruction no kuza turakurikiza avuza ati shira bibilia ku mavi no gushiraho bibilia so gushiraho igitabo c'indirimbo ni bibilia avuze ati ko no kugikora uko yakivuze kandi iyo tugiye turakurikiza uko abakozi b'Imana bagenda baratubwira ibyo dukora neza twabikurikiza neza ntankeka Imana iza tugira neza Imana izo kuri bitangaza ibitangaza birakogwa bitangaza ndavyemera ibitangaza birabaho biriho maze no kubona vyinshi ntabwo ari cyambere ikimbonye ni vyinshi maze kubona murakoze abakurikiye ino video yanje ndazi ko iza kubafasha kandi iza kubatera intege na cyane cyane abagwaye anangomwe nababwire yuko igihe cyanyu nikiragera mugabo nihagera namwebwe musoshikirwa Imana izo bagira neza murakoze muramwumvishe rero umuvandimwe Imana uburyo yamugiriye neza ikamutabara kandi ikamukiza mu buryo bwo kuyizera arangije avuga ati nawe wizera Imana wizere amagambo y'Imana nawe Imana iragukiza kandi biragutera inkomezi biragutera biragutera gukira ni ukwizera ni password ni ugukizwa gukiranuka ubundi ukizera nta mpamvu yuko dukomeza kubana n'imyuka mibi n'indwara zigiye zitandukanye kandi Imana yaraje kugira ngo itugirire neza reka twumve rero undi mubyeyi nawe wari ufite ikibazo na warwaye amavi amaze igihe kinini avuga ati jyewe nirwaga nicaye hasi nkitumaho ndi umutware yaza akamfasha atari ko umunsi umwe turasenga Imana iradukiza ntaho nari naragiye hose byari byaranze kwa muganga byaranze narasenze irya no bintu byaranze ariko umunsi wo kwizera akurikiranye inyigisho tubanye neza ijambo ry'Imana ritangira turi kumwe aritega amatwi yumva icyo rimusaba agira ku mwanya wo kwizera rizera turasenga Imana iramukiza nawe turabereka imbaraga z'Imana turabereka kugira neza kw'Imana nawe birashoboka emera Imana ubuhokera Imana ukizwe umaramaze Imana irakugirira neza amen mazina yange nitwa Imana Viviane ntuye mu karere ka Gicumbi ntara y'Amajyaruguru mugi wa Byumba aho rero Byumba bugunga niho nkorera umurimo w'Imana muri ADEPR Pentecote naho ngaho nkorera umurimo w'Imana ndakirijwe muri makeya ikinzanye hane rero nzanwe no gutanga ubuhamya bw'iby'Imana yankoreye nanayishimira ibyo yakoze nyine ariko reka tubanze dusenga Imana akanya gato cyane kugira ngo dukomezanye nyakuba Imana nziza iri mu ijuru nyiringaba Imana nzima ndi imbere y'ubwiza bwawe Mana dutunganiza imigambi ezo ubugingo kugira ngo Mana tubashe gukora nk'uko bikwiriye ndagushima ngushimira ineza yawe n'urukundo nkunda nje guhamya rwose ibyo wakoze kuko uri Imana igitangaza uri Imana ikora imirimo uri Imana ikizi kabigaragaza warankijije ibyo nibyo nje guhamya n'ukuri warakoze abari kure n'abari hafi babyumve bumve kugira neza urakoze rero ngaho utangirana natwe muri gahunda nziza yo kwamamaza ibyawe yo kuvuga inkuru zawe turangizanye nawe uduhagaraho turinde imbaraga z'umwijima zose ziva zikagera kugira ngo ibyawe byumvikane nk'uko bikwiriye mu izina rya Yesu amen cyo guhamya rero ibitangaza Imana ikora Imana yarankijije narwaye amavi amatako mbimarana igihe kirekire ndivuza rwose narivuje kandi nivuje kwa Kanimba inshuro nyinshi bakajya nkora kintu bizirape birananirana igihe kiragera muri uyu mwaka kuko byari bikomeye cyane njya kwa Nyirinkwaya hari ya inyami iremera banyuza muri ekografi banyuza no muri radiografi ngo barebe ikibazo cy'amagufa mu mavi n'amatako ariko basanze amagufa ntacyo abaye ari mazima ariko mfite amazi mu mavi bampaye imiti rero myinshi cyane kugira ngo ayo mazi avemo nararibwaga bikomeye cyane sinabashaka kugenda sinabashaka kwicara ngo nitume mbese byari ibintu bikomeye cyane namwe mubyumve ngo nari mbabaye cyane nari mbabaye kugenda wapi ibya biri mu matako ntago byatumaga mpaguruka cyangwa nicare ahubwo mbese iyo nahagurukaga nahitaga nicara mbese guhagarara ntago byakundaga byari ibintu biremereye ubwo banyuje mu cyuma nyine muri radio muri ekografi basanga harimo amazi bampa imiti myinshi cyane ariyo kwa Karimba narenywenda irangiza ariyo kwa Nyirinkwaya narenywenda irangiza ariko ntacyo byatanze bimaze gufata igihe kirekire cyane naragaraguritse mbabajwe cyane mbabaye abantu benshi barabizi abanzi abari bumbone kurenkara ya BTN barabizi abanzi ko narwaye narasengewe mbe byabaye ibintu birebire cyane
ubwo rero byaranze ariko igihe cyarageze nakurikiranaga ikiganiro cy'isoko y'umunezero gikunze kuyoborwa na nze Nizeyimana Elize aho naramukurikiranye cyane inshuro nyinshi cyane mbona abantu bari kugenda batanga ubuhamya hari umudamu watanze ubuhamya mwirebera avuga buryo Imana yamukirije ikoresheje Elize nuko Elize yigishije ijambo ry'Imana nkuko mubizi ariko byarangira agasengera abantu bwigiye cyarageze aravuga ati abafite uburwayi mwizere mbasengere ati mufate ibirezanyu muzirambikaho murwayi amatako yarambabazaga cyane amavi yarambabazaga cyane byari ibintu biremereye byari ibintu bikomeye cyane rwa rugamba maranye igihe bibira ndayifata nyirambikaho mu izina rya Yesu uko asengera rwose nkabona ni njye ari gusengera nkabona mbese turi kumwe mu kwizera nkabona turi kumwe nizera Imana ishobora byose nizera isengesho rya Elize Imana yo mu ijuru irankiza ubu rwose ndahaguruka ubu ndagenda nuko bavuga ngo ntabwo nagendaga papa w'abana niwe wamfashaga yamfashaga muri byinshi akamfasha kujya kwituma ariko nabwo nitumaga mu nzu kuko byari ibintu bigoye ntabwo nashobora kusohoka ngo njye hanze no kuguhaguruka bagomba kumpagurutsa nabwo nkamubwira ngo mpagurutsa buhoro ngo reka manze mbyigeho ngo buhoro buhoro akamagurutsa buhoro kugira ngo mbashe kurambura amavi mpagarare kuko ntabwo nabashaka guhinda be byari ibintu bikomeye rwa rugamba rukomeye ababizi barabizi gusa icyo nje kubabwira abari mu Rwanda abari hirya no hino hafi na kure bamenye ngo Imana yo mwijuru irakora irakiza hamwe no kwizera Imana Imana yo mwijuru nabonye uko kwayo kandi rwose pe suko ntari narasengewe narasengewe yewe mu nsengero ngahaguruka nyifatwa nyijya mu rusengero n'ahandi nkagenda bakansengera umutware n'umunyamasengesho simupfa bya n'umunyamasengesho basenga rwose kuko ne bahara bagiye asengera bagakira ariko ubwo nyine Imana yashatse kugaragaza imbaraga zayo kurerize ubwo rero Elize yaransengeye hamwe no kwizera nagiye mfata bibiliya nkafata ahandi arimo kuvuga ati ikiraho urwaye irambikaho urwaye nanjye ndabikora ku mavi ku bibero ibibero byo byari igitangaza byari ibintu by'ibibazo ubumwe amavi akabyimba ubundi harimo ibintu birinjya birinjya bakajya bankubamba amasankura masaje ariko byarananiranye Imana yo mu ijuru yakoresheje umukozi wayo ari nayo mpamvu nje hano kuri biteni kugira ngo abakurikirana biteni ni ukuri babyumve ko Imana yankore igitangaza ibikore iciye muri Elize Imana yo mu ijuru icyubahiro ndagira ngo mbabwire ngo hamwe no kwizera Imana yacu iracyakora ibitangaza abatizera rero sinzi impamvu reka twizere dusenge kandi tugire ko no kwizera gusenga ni byiza rwose ariko n'umurimbyi arimbye ngo nutizere Imana ntabwo uzajya mu ijuru ngo habe no guca umutaru hamwe no kwizera rwose mujye mukurikirana ziranyigisho za biteni zo kuri biteni ziyowe na Elize tuvari mu masaha yenda mu masaha cyenda simbyibuka neza y'umugoroba ariko saa munani gutyo ni ukuri Imana yo mu ijuru ira ni umukozi wayo ndamuhamiriza ni umukozi w'Imana abakozi b'Imana baracyariho rero inshuti zanjye baracyariho bari hafi n'abari kure mu byumve ngo abakozi b'Imana baracyariho kwizera rero ibyanteye kwizera nkizera mu isengesho rya Elize ni ubuhamya bwe nagiye numva ubuhamya bwe nagiye mbibona kenshi hamwe n'ubuhamya bwe nawe yihamiriza kandi burya ntiwakwihamiriza ubeshyira kuri televiziyo kuri ku karubanda nanjye ndavuga ngo uyu ni umukozi w'Imana bitewe n'uriya mugore nawe yasengeye n'abandi yagiye asengera nanjye reka nizere mu izina rya Yesu nizera mu isengesho rya Elize haleluya Imana yacu irankiza ubu ndijyana ubu ndagenda rwose nta kibazo byari mu matako byose byashizemo neza mu minsi yatambutse nari naravuze ko nzaza gushima noneho habonekamo akantu gatuma nsa nako si no gushima no gutanga ubuhamya ntanga ubuhamya mpamiriza Imana ishobora byose buryo ikikora sinzi ukuntu byagenze sinaza ntagira ka kantu gashaka kongera kugaruka umutware wanjye arambwira ngo nuko wavuze ko uzajyayo ukajya gutanga ubuhamya uvuga buryo ki Imana ikora ukaba utaragiyeyo ndavuga ngo mu izina rya Yesu no kuwa gatanu nzajyayo nukuri bihita bigendana none ubu ndi muzima rwose amaguru yanjye ni mazima amatako yanjye cyane cyane ibyo byari bibazo n'ibizima Imana yacu ishimwe Imana yacu irakora imirimo n'ibitangaza kandi zakomeza gukora ndaguhamiriza wowe nyumva ngo wizere Imana ishobora byose wizere mu isengesho Imana
irakiza kandi irakiza n'ukuri kabigaragaza nko ijambo ryayo ibitubwira Yesu aba abahumugisha mwebwe abateza amatwi abari kumva ubuhamya wizere n'ugira kwizera ukizera mu mana ukizera mu isengesho n'ukuri imana nta kinanira ingewe narayibonye yanyirije umwana kanseri ntabwo ari umwanya wo gutanga ubuhamya bw'umwana wanjye kishe kanseri umwana wanjye afashwe na kanseri imana ivuga ko izamukiza byari ibintu bikomeye cyane umwana nawe kandi ari umwana utaravuga ati mama nimbona nkize nzaririmbira imana nzacurangira imana ubu ngubu yuje imyaka 11 ariko igitangaza umwana yabashije guhigura umuhigo ubu yasohoye indirimbo muzayumva ivuga ngo nze gushima imana ni igitangaza wizera imana ishobora byose kandi mukurikirane kiriya kiganiro ndakibakundishije cyangwa se iranyigisho iyo umukozi w'Imana nizeye Imana Elise abakozi b'Imana rero Imana ibaho umugisha reka twumve umwe mu mukobwa nawe wizeye aturimo turi gusenga yarambwiye ati giye nabonye uri gusomera bibiliya muri telefone ati navuga ati uyu muntu yansengera ngo nkire ariko ndasohoka ngeze hanze n'abantu reka ngaruke arangije afata bibiliya arasenga abantu mumbona nsomera muri telefone mujye munyihanganira mfite ikibazo cy'amaso iyo ndebeye muri bibiliya aya matara ari hano hejuru agakubitamo hano ntago mba mbibona neza kuko mfite ikibazo cy'amaso murabizi bibiliya rero mba nyifite ariko ngasomera muri telefone nawe rero ara arizera Imana imukiza asima yari yarivuje byaranze nta batagiye umunsi umwe nyine turi gusenga Imana iramukiza imugirira neza izo ni imbaraga z'Imana turi kubereka ntago turi kwihimbaza turahimbaza Imana yakoze ibyo kandi turagira ngo bibafashe mu kwizera no gukomerera mu ijambo ry'Imana niyo mpamvu nanze kubishyira kuri YouTube baba ngaba bo bakize na kera wakize ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12/2021 nuri ya mukozi w'Imana mwumvishe uri muri Amerika abandi bakize mu bihe byashize ariko hari abandi Imana iri gukiza bari hano hirya no hino harimo n'abazaza gutanga ubuhamya hari n'uwo twasenganye muri uko gusengana nawe yari afite umwana ngo yitabye Imana yapfuye umwana arakira arazuka ndamubwira nibyo sinabyizerera kuri telefone nari bugiye kwa gatatu kugira ngo nshake amakuru no mu baturage n'abayobozi ariko yarambwiye ati uzaze rwose barabizi barabyiboneye n'amaso yabo ati ikindi nari ndwaye ibibyimba mu nda narakize arongera aravuga ati ikindi kandi ati nahoraga mfite umushiha mu rugo tutumvikana n'umugabo atari ko tubanye neza ndashima Imana ko ibiganiro biri gufasha abantu barahamagara bakambwira ati rwose kuva nakurikirana inyigisho zawe narafashijwe narahembutse narakijijwe hari n'abantu Imana iri guha umurimo wayo binyuze mu biganiro bakurikirana ubutumwa dutambutsa hano kuri BTN uburi ku Isaro TV urabwumvuka umukristo mwiza ndetse ukaruta wagiye mu idini ugakizwa neza kuko tukwereka inzira yo kwihana yo kubabarirwa yo kwegera Imana yo kuva mu byaha ugakomerera mu Mana reka rero twumve uwo mushiki wacu asima nari nyimaranye imyaka 6 nagiye kwivuza muri Uganda nagiye kwivuza ku bitaro bita Murago muri Uganda nongera njya kwivuza ku bindi bitaro biri Uganda bita KCC Uganda ndahava ngaruka mu Rwanda nabwo ndivuza biranga nibwo kubona bari gusengera abantu kuri BTN nanjye ndabikurikirana Imana ingirira neza ndakira none ndashima Imana ko yakoresheje umukozi wayo akatubwiriza kandi tugafashwa kandi nkaba narize nkaba narakize umuntu uri gukurikira iki kiganiro nawe afite indwara zikomeye ahababara ahashyire bibiliya ibimubabaje byose abyereke Yesu kandi ashobora byose ubuzima nari ndimo bwari bugoye cyane ubuzima nari ndimo bwari bubabaje ku buryo namaraga gutandukana n'abantu byagera nijoro nibwo nafatwaga cyane cyane nkababara agatuza hakokerwa simbashe guhumeka simbashe kuba n'uwo waba umpamagaye nko kuri telefone nafashwe sinashoboraga kuyitaba sinashoboraga no guhamagara icyanjye kwari ugusemekera hejuru cyane mbabara bikabije ndibwa cyane ku buryo gusinzira bitemeraga ntibyakundaga kugeza naho nahamagaye bari abantu bakurikirana abarwayi ba corona nkabahamagara nkababwira ati njye numva ameze nabi ndwaye corona ndagenda nipimisha nsanga nasima yandenze ariko ndashima Imana ko yangiriye neza ikangiza ibitakoraga uyu munsi ushobora gukora bihamya ko wakize nshobora nko kujya mu mvura ikanyagira nshobora nko guterura ibintu biremereye ariko nta kintu na kimwe nakoraga nta kintu nateruraga nta na kimwe
nahitaga ngiterura namara kugiterura nkajya kwa muganga cyangwa se nko mu rugo niyo twajyaga gushaka nk'ibijumba nko mu kabande tugiye nko gukura ngiye naragendaga nkabikura narangiza nkabita mu kabande barumuna wanjye bakaza kubitwara nonge gataha gusa kubera ko nari kubyikorera iyo nabitwaraga nagiraga ikibazo ntagira mu rugo ngahita njya mu bitaro bikaba ngombwa ko mbita mu kabande bakaza kubifata maze igihe kinani cyo kize kumva kize neza nakize yansengiye mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu numva nta kibazo kwa kane numva nta kibazo kwa gatanu numva ndimo ndatora mitende ndimo ndakira n'ibimenyetso bya sima none sinkabibone none ibyo ntashoraga gukora nkabikora aho ntajyaga nzamuka imisozi nkazamuka ibyo ntakoraga nkabikora imvura iyo yagwaga nahitaga njya mu buriri ariko ubu ngubu sinkijyayo nta kibazo mbega aka kantu nakazanye kugira ngo nkabereke ko nagakoresha agasigi gakoresha narakabitse mu rwego rwo gushima Imana nohereje SMS kuri nimero nabonaga kuri televiziyo yayo yabaga ari mu kiganiro yakoreshaga ndamwandikira kuko numvaga ko nakize pe kandi nagombaga gushima Imana naramwandikiye nyine namubwira ati barakoze kunsengera arangije hashira igihe kirekire nyine hashira iminsi hacamo nk'ibyumweru ataransubiza atarayisoma kandi mbona yaragiye ahayisomeye arambaza ati se wakiziye indwara ndangije ndayimubwira maze kuyimubwira nibwo yambwiye ati se wazaje gushima Imana ko gushima Imana bigira benshi bifasha hakagira n'abandi bizera kandi ndashima Imana ko yankijije niyo mpamvu nateye intambwe nkaza nanjye nkaza gushima Imana avuga imirimo n'ibitangaza yankoreye mvuga ineza yayo Imana yaranduhuye Imana angiriye neza murakoze asimana ari nyimaranye imyaka itandatu nagiye kwivuza muri Uganda nagiye kwivuza ku bitandi nkaba narize nkaba narakize umuntu uri gukurikira iki kiganiro nawe afite indwara zikomeye ahababara ahashyira bibiliya ibimubabaje bitatwaga cyane cyane nkababara agatuza hakokerwa simbashe guhumeka simbashe kuba n'uwo waba umpamagaye nko kugeza naho nahamagaye bari abantu bakurikirana abarwayi bakuru n'abahamagara nateruraga nta na kimwe gataha gusa kubera ko nari kubyikorera iyo nabitwaraga nagiraga ikibazo ntagira mu rugo ngahita njya mu rugo ndakira n'ibimenyetso bya sima none sinkabibone none ibyo ntashoraga gukora nkabikora rero nabonaga kuri televiziyo yayo bwahembura abandi bukabakomeza tuzaza uzaze tugutunge mikoro nta kibazo ushima Imana kuko niba yarabakijije reka mbwira abantu muri hirya no hino abankurikiranye kuri BTN abankurikiranye ku Isaro TV mushaka kureba ibiganiro bishobora kugufasha ukisengera nko kuri ya mugabo muri Amerika yavuze ati giye narebye ikiganiro ndakireba ndagikurikirana kiramfasha ngenda numva nguwe neza ngeze ku musozo mfata bibiliya nyirambika aho ndwaye mpita nyira ko kanya reba rero ikiganiro cyitwa kambabwira ibiganiro mureba biri bubafashe harimo ikiganiro kivuga ngo bitunguranye banyarwanda turahungira he ko bisohoye bitunguranye banyarwanda turahungira he ko bisohoye yenititiri umungu wanjye yashyizeho yitwa byacitse ariko imo harimo ubutumwa buragufasha neza kumenya neza ibindi ikindi kiravuga ngo byahishwe benshi none byamenyekanye ese ababihishe bari babizi kasubiremo byahishwe benshi none byamenyekanye ese ababihishe bari babizi ni imbaraga zikubiye muri iki gitabo abantu batunze batazi imbaraga zikirimo zikiza abarwayi zikiza ibyaha zitanga amahoro zihumuriza ntago bazizi izo mbaraga urazisanga muri iki kiganiro rero ibyo biragufasha bikagugeza ahantu ikintu kiravuga ngo akira amahoro akugeze ku nzozi z'ibyo wifuza akira amahoro akugeze ku nzozi z'ibyo wifuza ibyo biganiro ariko turi mu kiganiro mube muretse tubanze turangize ikiganiro nibyo byiza noneho hari ikindi kiganiro kivuga ngo kugira ngo amasengesho yawe agere ku Mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira iki cyo ni kirakwigisha kwisengera kikwigisha uburyo umuntu asenga n'uburyo yegera Imana ibintu byo kwirwa papiri usenga ibintu bidafite shinge na rugero iki kirakwereka uburyo umuntu asenga reka ngisubiremo kugira ngo amasengesho yawe agere ku Mana
ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira. Ibyo ni ibiganiro mbahaye kandi mukore subscribe nyabuna kugira ngo tubashe kujya tubana kuko iri ni iteraniro mvuga ko ari ryiza Imana yaduhaye uzabuhokiramo gakiriramo ukiyana ibyaha kandi benshi bari gukira ndi kubinezererwa ndi kubishimira Imana. Mukore subscribe rero ikindi muhererekanye ibi biganiro cyane cyane ku bantu bari hanze umuntu uzu kimuhereza kimwereze ko abantu barakomeretse bakomeretswa n'abantu birwa barya amafaranga bababeshya mu bibohereze murebe imbabazi z'Imana murebe kugira neza ku Imana barebe ku Imana yacu ikiza kandi ikiza ntacyo ntakiguzi kindi gitanzwe ahubwo ikiguzi gitangwa n'ukwihana ibyaha no kuva mu cyaha ubundi Imana ikagukiza nta kindi kintu kindi ntagara amafaranga rwose wewe wajya gutanga amafaranga ntuzongere icyakoze harabaje bambwira ati uri muri ugukabya umuntu naguha amafaranga kubera ko wavuze ubutumwa agafashwa kubera ko wamusengeye agakira utabigizemo uruhare ntuzayange ariko umuntu waka amafaranga ngo banze utanga yango banze ukore ibi ngo banze ubigenze gutya mujye mubirinda abo bantu n'abakozi ba satani abo bantu niba antikristo bangisha abantu kristo ubwo rero impano y'Imana ni kubuntu ahubwo mukanya tugiye kubyinjiramo neza noneho rero sas dusoma amagambo y'Imana turebe tugiye kubyinjiramo turebe ese koko Imana ikizite indwara ziri mu bantu zikira zite ibintu byo kumva ngo yakize ngewe sinakize uriya byagenze gukenye iyo mpano ikorera mu bantu ikorite ikorerwa kurinde biba byagenze bite nibyo tugiye kuba rero tuganiraho mu kiganiro cyacu ubwo rero nkomeje kuba ikaze mwese abarirya no hino amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi ijambo ry'Imana icyo rigutege kugikore mu izina rya Yesu Kristo amen ubwo rero nago turi butinde rekara dusome amagambo y'Imana kugira ngo ducunguze uburyo umwete reka tujye muri Mika ibice bibiri ku murongo wa gatandatu turahasanga umurwayi bazaneye Yesu kugira ngo amukize ariko kubera ko babuze ukuntu bamugezaho bamuzamukana ahantu hejuru ngo bamanurira mu gisenge cy'inzu ariko reka dusome kuri uyu murongo twumve uko bavuga ariko harimo abanditsi bamwe bicayemo barabazanya mu mitima yabo bati ni iki gitumye uyu avuga atyo arigereranije ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine uwo mwanya Yesu amenya mu mitima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo arababaza ati ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe ari ukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mwinsi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe arabyuka yikorera ingobyi ye uwo mwanya asohokera imbere yabo nuko bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona Imana itugirire neza turashaka kugaragaza uyu muntu wakize akijijwe na Yesu Kristo ariko amaze gukira abantu biburanya mu mitima abafarisayo baraho biburanya mu mitima abafarisayo n'abanditsi ati ninde ushobora gukiza kubabarira abantu ibyaha uretse Imana arigereranije Yesu arangije arabaza ati icyoroshye ni ikihe cyo kuba nabwira umuntu ngo ibyaha byawe urabibabariwe aya magambo ashatse kutubwira iki gukiza kwa Yesu nabwiye ko hari imbaraga ebyiri zikora ibitangaza hari ibitangaza bikorerwa ku muntu wizeye wihannye ibyaha akabikira neza mvuze kubikira neza hakaba n'undi ushobora gukorerwa igitangaza kikazamutera gukizwa atarigeze akizwa urugero uyu mwene data Bonaventure watanze ubuhamya mu kiganiro cyacu ukuntu Imana yamukijije yigeze abantu bigeze baza kumwica yihishe munsi y'igitanda bakuraho matera abasirikari benshi hagaragara rwose Imana iramuhisha ntibamubona akajya arebana akababona ariko we ntibamubona Imana iramuhisha uyu mugabo rero nyuma aza gutekereza kuri iyo mirimo y'Imana imutera ubwoba bituma akizwa bituma yizera ariko yizeye kubera ibitangaza Imana yamukoreye ntago yizeye kubera ko hari uwamubwirije yaririmbaga indirimbo yaririmbaga i Burundi
aririmba indirimbo zisanzwe. Ageze muri Amerika rero atangira kuririmba indirimbo zo kuramya Imana, atangira gushima Imana, atangira kugenda yamamaza ubwami bw'Imana. Yakirijwe kubera igitangaza Imana imukoreyeho kandi atarigeze akizwa. Hakaba rero n'abandi bantu Imana isaba ngo babanze gukira gukizwa. Uri mu idini yagiye atandukanye wayabayemo igihe kinini, ntukizwa, ntuhinduka, uracyari wa wundi, ntushobora gukira. Yesu reranga yashaka kwereka abantu ko yitaye ku bugingo cyangwa ku mitima kurusha ibindi bintu byose. Yesu yagukirije ibyaha, burya n'indwara zikomoka ku badayimoni ziragenda, kuko abadayimoni ntago babana na Yesu. Ntago abadayimoni baba mu mutima watashyemo agakiza, ntago bijya bishoboka. Yesu aravuga ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Mu gihe bari kwitotomba ibyaha, ninde ufite uburenganzira bwo kubabarira ibyaha? Arangije amubwira ati haguruka ufate ingobyi yawe wikorere ugende. Ngo aragenda asohokera imbere yabo, ngo abari aho bose batangira guhimbaza Imana, baravuga ati ibintu ntabwo twigeze tubibona kuva twabaho. Ubundi iyo tuvuze igitangaza ni ikintu umuntu wese adashoboye kwikorera. Igitangaza ni ikintu kidasanzwe nyine, kibaho mu buryo bukeye ariko butangaje. Urabona niba muganga akubwiye ngo ntago indwara izakira, wenda nk'uyu mwene data Bonani Bonaventure uri muri Amerika, uri mu gihugu gikomeye cya rutura, igihugu kizi kuvura, igihugu cyateye imbere mu bintu byose, kumubwira ngo ntashobora gukira indwara. Aho rero ni Imana izikagukiza bitewe n'ukuntu wizeye n'uburyo wayifashe muri wowe, yamara kugukiza ugahimbaza Imana. Icyo ni igitangaza gikomeye cyane. Nubwo hari n'ibindi by'ibitangaza, usibye ko imbere y'Imana igitangaza no gukira ibyaha. Gukira ibyaha ugatandukana n'ibyaha nicyo kintu cyitwa igitangaza Imana igira gute. Imana yemera abavandimwe. Ubwo rero nshuti bavandimwe munkurikiranye muri hirya no hino, ndashaka kubabwira ko ibitangaza by'Imana bibera ku bantu bose baciye bugufi bakihana ibyaha. Hano muri Luka ibice 18 ku murongo wa 27 yaravuga ngo arabasubiza ati ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Ni cya gitangaza twavuze, ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Ibyo ubona byananiye abantu, ibyo ubona bidakunda, ibyo ubona bitaba byo, ni ya magambo nabasomeje ubundi ngo nushaka n'Imana umwete ukinginga ishobora byose, ngo bizatuma iguhugukira, ishyirirwe mu kibanza cyawe, ishyirirwe mu biganza byawe ngo bikiranutse. Haleluya. Nushaka n'Imana umwete. Haratubwiye ngo nubwo itangira ryawe ryaba ari ritoya, ngo amaherezo wakunguka. Nta rwose iki Imana ishaka no kubanza kuyikiranukira, ibyo aho wakomotse, ibibazo ufite, nta uri imfubyi, nta kibona waheraho, Imana ihera kuri ibyo. Rero bidashobokera abana b'abantu, ibyo byakunaniye. Ntimugahamagaze Imana mu tuntu tw'amafuti ifuti, mujye muhamagaze Imana mu bintu biremereye kugira ngo bibatere gukomera no kuyizera. Haleluya. Rero ndashima Imana ko kugera kuri urwego nitwa umukozi wayo nanyuze muri byinshi bituma mbona Imana kandi nyikomereramo, ku buryo gusengera umuntu nizeye ko ari bukire simbishidikanya nanjye Imana yarankijije. Haleluya. Yarankijije. Nibuka ubwo abagizi ba nabi banteraguraga ibyuma, banteye ibyuma, bantera igisongo mu mugongo kiratobora, bankata umutsi ujyana amaraso mu mugongo, bankorera ibintu bibara hano bagura umubiri wose. Ariko Imana yarankijije, iri jisho ryanjye nubwo wenda ritagendera rimwe, bakase umutsi ujyana amaraso mu bwonko hano byangiza n'ijisho ku buryo udutsi two mu maso twacitse. Ariko Imana yakoze igitangaza, uburira ahumbya byibura mbere ryahoraga rikanuye. Icyo ni igitangaza. Kuri dosiye yari iri mu rukiko yavugaga ko yavuye mu CHK hariya, yavugaga ko afite ubumuga butazakira. Ariko umunsi umwe nizera Imana, nsenga Imana, Imana bwa busembwa bwose bwo mu ndi bukuraho burakira. Wenda iyo foto ntago ndabereka ya yindi y'amaraso yabatera ubwoba, ngo ndabereka iyo muri scanner, iyo nta kibazo. Ureba ahantu bakubitiye icyuma, urebe kuntu ibihaha byabaye, nawe umbwire ko uwo muntu yari kubaho. Ariko Imana igira gutya, irankiza mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibyo rero ni ibitangaza, n'ibindi. Hari aho rero twizera Imana tukavuga ati ihangaha dukeneye imbaraga z'Imana. Icyo gihe ukabibwira n'abantu bavuga ati koko tubonye Imana, tubonye imirimo y'Imana, tubonye gukora kw'Imana. Haleluya. Habyumvishe ngo ibyananiye abantu bishobokera Imana. Naho muri Yohana ibice 50 ibice 15 umurongo wa 7 yaravuga ngo nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe,
musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa bavandimwe aya namagambo asobanutse kuguma mu mana nukuye baguma mu mana bate nukwirinda ibyaha byose byose uzi kwirinda ubusambanyi kwirinda kwiba kwirinda inzangano kwirinda kugambanira na kwirinda urugome kwirinda gubyeta kwirinda ibyaha byinshi byahandi byinshi nabo nuko nkubwira iyo amaze gukizwa imana igende kwerekana ibindi udasanga muri ibi bibiliya nabyo byicya urabikira bigakunda reka nkubwire muvandimwe ntiwakenera ko imana igukize indwara ufite ibibazo ufite ufite inzangano wanga umuntu muri wowe ntago byakunda urabanza ugakura icyo kintu cyose cy'amahage reka mbabwize ukuri ngiye kugira ngo imana intunganyirize uyu murimo yagiye nyereka ibyaha mwe mutita ibyaha udasoma no muri bibiliya ngende ibuka mu mwaka w'ibihumbi bibiri nakundaga ikipe yitwa Rayon Sport ndetse n'amashuka yanjye yabaga ari ubururu n'umweru rimwe rero nza guhishurirwa tujyanye umurwayi kwa muganga noneho ngira ahantu Rayon Sport iri gukina na APR mva mu mujisho njya kureba Rayon Sport handi narimetse aramanuka henda kugwasa umurwayi ashaka guhubuka ijwi rya marayika y'Imana rirambwira ngo Elize nta muntu uhetse umubyeyi ugiye kwa muganga urangara ihute vuba noneho rero naje kwanariza iby'umupira ndabireba nsanga rwose bitari ngombwa hari abakristo njya mbona n'abapasiteri njya mbona kuri status zabo bashyizeho za Chelsea za Man U zaki akuzuye umutima agasesekara ku munwa uhita ubona uwo muntu uwo ari we reka mbabwire kureba umupira si icyaha ahubwo reka mbereke icyaha kirimo hari umukinnyi witwa Jimmy Gatete wakiniraga Rayon Sport nyuma aza kujya muri APR uwo mukinnyi yari umuhanga cyane atsinda Rayon Sport ibitego ndabyibuka baramutegana abantu bonye yavunitse akavamo ntakomeze kudutsinda nkoze icyaha cyo kwica mwifurije nabi mwifurije ibibi umwuka w'Imana nyereka ko ndi umwicanyi kwifuriza mugenzi wawe ibibi uri umwicanyi uri umugome nahise nihana umupira kuva icyo gihe byararangiye muri jyewe nta bikirimo byansohotsemo hari ibyaha dutegetswe kugira gute dutegetswe kwihana tukamaramaza tugakuraho hari umuntu umwe wampemukiye ariko rekane kumuvuga izina arampemukira bigira no mu muryango wabo nyuma mu mutima wanjye nanga uwo muryango nawe ndamwanga ariko Imana iza kunsanga muri 2012 irambwira ngo utegetswe gusaba bariya abantu imbabazi nagiye gusaba imbabazi yewe ntawe ntasabye imbabazi kereka uwo ntazi ndamubabarira ndacururuka ibyo yamwoye byose mbifata nk'ibitariho ejo bundi rero dore igitangaza Imana yakoze uwo muntu yari ari Zambia arwara kanseri n'imibyimba byo mu nda iramuzengereza noneho arazinangaje kwivuza mu bitaro by'umwami Faisal maze kubimenya ijwi ry'Imana rirambwira ngo nimusengere mpamagara umuntu umwe w'umukecuru ndavuga nti fata bibiliya mubwira fata bibiliya yishyire kunda musengere ndamusengera kanseri irakira n'ibyimba byo mu nda birakira arimo ari kwitangira ubuhamya nawe iyo dukunze abanzi bacu bituma n'ibyiza tubifurije bibagirirwaho ubu yarakize ndi kumusaba uburenganzira nabyemera nzamuvuga yarakize neza ejo yarambwiye ati kwansengeye ngakira kanseri ngakira ibyimba byo mu nda wasengeye na runaka haleluya ntago ushobora kuba ugira umuntu wanga ngo uvuge ngo uzasenga Imana ikumve no ayo masengesho ntago Imana yumva ijambo ry'Imana niyo byo rikavuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira kuki ni ikizira ku Uwiteka bene data bavandimwe bakundwa muri Kristo Yesu haleluya muri Yakobo ibice bitanu umurongo wa 15 turavuga ngo mwaturiranire ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete wabyumvishe ayo magambo mwaturiranire ibyaha musabane imbabazi mugabo n'umugore mutahuza mutumvikana musaba imbabazi mucoca amakimbirane yanyu kandi bive ku nkingi y'imitima Imana ntabwo hari uburyo abantu bihana imbere ya leta cyangwa imbere y'ubutabera ari banyirarureshwa ikibuga ko ari banyirarureshwa ejo bagirane bakongera gakora bya byaha babafungiye bakabasubizamo mujya mubibona Imana rero yo ireba ibiri mu mitima yacu n'ibiri mu bwonko bwacu ibyo dutekereza byose irabibona iyo wihariye mu buryo bwa nyirarureshwa ati batuguye umukozi w'Imana avuze ngo reka twihane ati reka twihane dusobane imbabazi kugira ngo dukire no Imana ireba mu mutima ireba indani ikakumenya kuko irafotora niyo yonyine ku isi ireba ibyiherereye uretse kuba yafata kuri iyo mpano ikayiha umuntu wayo akabasha kumenya ibiri mu mutima w'umuntu Imana ibimweretse ariko ubundi niyo yonyine imenya ibyihishe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro yasenganye kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete nuko umukiranutsi bibiliya wenda gukunda uvuga ukuri mwaturiranira ibyaha byanyu kandi musabirane
kugira ngo mukizwe haleluya gusenga kumukiranutsi kugira umumaro ni mwishye simukeye yasenganye umwete gusenga umwete na gara amasengesho y'iminsi 40 nkuko abanyamadini n'abanyamujya numva babikora sa y'iminsi 20 sa y'iminsi 15 gusenga umwete nuko maramaza umutima ugatarukana n'ibyaha byose ubundi isengesho rya kumva riragera ku mana hari gihe zamukumva riragenda hari gihe nsengera umuntu muri nge nkumva aragiye gukira kandi imana nta kibimbwiyeho kubera ukuntu nezerwe n'uwo muntu kubera ukuntu numva yakiriye iby'Imana muri we bavuga ni umuntu agiye gukira tu haleluya gusenga kumukiranutse kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete bavandimwe ni mukiranukira iki ni mukiranukira imana ibyo bizabagirira umumaro iyo usomye mu byakozwe no mu gice cya mbere ku murongo wa mbere ho haravanga ibyaheshuwe na Yesu Kristo iby'Imana yamuhaye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana ku murongo wa kabiri uhamya ibyo uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo hahirwa usoma aya magambo y'ubu buhanuzi hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo kuko igihe kiri bugufi hahirwa abasoma abitondera ibiri muri iki gitabo cy'ubugingo haleluya iki gitabo kirimo ubugingo ku gisomanya umwete kirimo ubugingo haleluya hahirwa uwitondera ibyanditswe muri iki gitabo kuko nguwo namara kwemerwa azabwa ikamba ry'ubugingo haleluya arabasubiza ati ibidashobokera abantu bishobokera imana kuvuga menshi ntago ariko kuyarangiza muvandimwe reka nkubwire ngo kunda imana ihana ibyaha tandukana nabyo ikiranure n'ukurega bikiri ngombwa tandukana n'ibyaha byose birakunda hari abantu shimira abantu bari muri Amerika rwose hari mushiki wanjye umwe wampamagaye mushiki wanjye mvuga muri Kristo Yesu ntago tuvinde imwe munda arambwira ati giyewe rero mbano muri Amerika ati ndi umufiyemere ariko nageze hano naje muri Amerika nkijijwe navuye mu Rwanda Imana imbwiye kuzabana nanjye ati ngeze muri Amerika narafatisha amasanga abagabo bafite amafaranga bashaka kumpa amamiliyoni kugira ngo dusambane atari kwerize ndakumenyesha ko nazatanga umubiri wanjye kugira ngo nsuzuguze Imana haleluya ndagusuhuje wowe hey hari abantu banambye ku Mana banamba kugakiza banamba ku buntu bw'Imana haleluya babukomeramo uwo ndamushimye hari abandi bagiye bamamagaye nkumva bafite kwizera gukomeye rega kwizera twahawe na Kristo ntago tukwamburwa nuko tugeze mu mahanga tugeze mu bisubizo tugeze mu mafaranga ibyo ngibyo turabigumana mu mitima yacu ijambo ry'Imana rivuga ngo nabiki ijambo ry'Uwiteka uwo ni muri Zaburi umukozi w'Imana Dawidi ngo nabiki ijambo ryawe Uwiteka kugira ngo ntazagucumuraho ijambo ry'Imana iyo turimo rero tujyana naryo aho batatureba aho batatuzi mu mwijima tujyana naryo ntago dukora ibyango ubuntu busage ijambo ry'Imana riradukomeza kandi rikatubamo ikindi cya kabiri ijambo ry'Imana rituma umururumba wowe ukijijwe ukaba utarakira umururumba uvuga ngo urakijijwe ntago urakizwa umururumba w'ibintu umururumba w'ubusambanyi umururumba ibintu by'umururumba byose bishira muri wowe ugifite ubwo umururumba nta gihari uravuga ngo ngewe icyaha iki n'iki cyarananiye kukireka nuko utazi inzira abanyuramo basanga Imana bihana kugira ngo Imana ibagirire neza Imana idutabare kandi Imana iturengere bavandimwe mwumvishe bya biganiro nababwiye muri iki kiganiro muri buze kubikurikira kuri YouTube kugira ngo bigufashe gusenga Imana bigufashe gukomerera mu Mana bigufashe kwisengera reka nze nongere mbibabwire uzabisoma nushaka n'uzacyumva nakirangiza nushaka uzamamagare ngo ufashe gusenga biremewe kuko Imana yampaye ubwo butware bwo gusengera abarwayi bagakira mu izina rya Yesu iyo bizeye reka mbarebere icyo kiganiro kugira ngo muzakirebe ni byinshi nababwiye kanze turebe izina ry'icyo kiganiro kiravuga ngo kugira ngo amasengesho yawe agere ku Mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira kugira ngo amasengesho yawe agere ku Mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira iyo icyo kiganiro niba utarizera neza utaramenya uburyo bihana n'uburyo bakizwa urakireba nuva kukireba ubundi uzampamagare ngo usengere Imana hakaba n'ikindi kivuga ngo byahishwe benshi none byamenyekanye ese ababihishe bari babizi byahishwe benshi none byamenyekanye ese ababihishe bari babizi cyerekana imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana rikiza indwara rikiza ibigeragezo bigiye bitandukanye igihe cy'Imana cyashyizweho cyageze
akindi kikavuga ngo akira amahoro akugeze ku nzozi z'ibyo wifuza. Akira amahoro akugeze ku nzozi z'ibyo wifuza. Ibyo ni ibiganiro byagufasha gukomerera mu mana ukaba umukristo mwiza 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 nkubwiye ngo mwiza. Tugiye kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Fata bibiliya dusenga n'Imana. Wowe urwaye indwara zigeze zitandukanye, wowe urarurota inzozi mbi zipfuye, wowe urwaye ibintu wagiye kwa muganga babura indwara kandi urarembye kandi urababara, iyo ni imyuka mibi. Ndashaka ngo dusenga n'Imana rero. Fata bibiliya yawe niba wizeye, wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze umugabo barakuzinze, ndakuzingura mu izina rya Yesu. Fata bibiliya dusenga n'Imana rero, wizere ijambo ry'Imana rikiza kandi ribohora. Wabonye bene data kuntu bakize mu izina rya Yesu. Reka dusengera abantu bumva bashaka gukizwa, kwakira umwami Yesu bwa mbere, n'abandi bari mu muhamagaro wo gukizwa nyuma bakagwa. Mwese tugiye kubasengera mu izina rya Yesu Kristo. Nyuma turahita dusengera abarwaye, turahita dusengera abafite ibibazo bitandukanye. Yesu ni karuhura, Yesu agira neza, Yesu arakiza, Yesu aratabara. Reka dusenge Imana rero mu izina rya Yesu Kristo. Data wa twese uri mu ijuru, nyaguhora ku ngoma, haleluya. Nyemerera dusengera abantu batsinzwe n'urubanza, n'ubwa mbere bakibumvisha iby'agakiza, n'ubwa mbere bumvisha amagambo babohora. Bagirire neza uwambika imbaraga zo gukizwa, bagirire neza ubafashe Yesu, ubakure mu magana y'abanyabyaha. Tubaragije umwuka wera kugira ngo abagenderere Yesu, abashoboze kunesha ibyaha. Hari imbaraga utanga zituma tuva mu byaha, ibyo twakundaga tukumva bitunukira nabi, ibyo twakundaga tukumva ni bibi. Mu izina rya Yesu kora imirimo n'ibitangaza rero, ukiza abantu bawe, ubarengere, ubatabare mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga y'Imana ikiza, imbaraga y'Imana ihohora, nibagaragareho, nibagaragareho, nibagaragareho. Bakizwe batangire bahamye, batangire bavuge Yesu mu izina rya Yesu. Ijambo rya rigwire muri bo, kandi Yesu w'i Nazareti ubaye kwera imbuto z'abihanye. Mwami dusengeye na babandi baguye bajya mu byaha, bajya gusayisha, batsinzwe n'urubanza, mwuka w'Imana nababeho, abashoboze rwose, abateze intambwe, basezerere Satani, baze kuri Yesu, bakira amahoro, bakira ibyishimo, bakira umudendezo mu izina rya Yesu. Ubaye kuzinukwa ibyaha, ubaye kwitwararika, bakundishe gusoma ijambo ryawe, kuko twabonye ko ari ubuzima buri niho amakirira ari. Basoma ijambo ryawe, bakunde gusenga mu izina rya Yesu, ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Bafashe rero kandi ubagire neza, ubarengere, imbaraga y'Imana ibabeho, ikora imirimo n'ibitangaza, bazagushime mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gusengera abarwayi mu izina rya Yesu Kristo rero. Dusengeye abarwayi, wowe wafashe ibiri ukayishyira hakurya. Nyemerera mwami ukoreshe iyi bibiliya, nyemerera mwami ukore imirimo n'ibitangaza. Udafite bibiliya agashyiraho ikiganza ahamurya hose, marayika ukiza niyururuke, akora imirimo itangaje, yururukire mu Rwanda, yururukire mu mahanga. Ureba iki kiganiro wese, twirukanye abazimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Abarota ibintu bibatera bibaniga, iyo myuka mibi turayiteye, turayirukanye mu izina rya Yesu. Shyiraho abantu uburinzi bwawe, uri mu Imana ntagaterwa n'abadayimoni, ukijwe ntago imyuka mibi muhangara. Bashoboze rero bakizwe kugira ngo imyuka mibi igende mu izina rya Yesu. Dusohoye abazimu, dusohoye abazimu mu izina rya Yesu. Dusohoye imyuka y'abapfumu, imyuka y'abakonikoni, imyuka y'abarangi. Izo mbaraga z'ikuzimu zose tuzifashe miri, turazihambiriye, turaziboshye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza. Ndagushimye, ndagushimye Yesu, ndagushimye, ndagushimye Yesu. Haleluya! Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Bagirire neza rero, ubakize mwami. Abafite ibarya munda, abafite ibarya mu mugongo, ibyumva bagiye bibagendagendamo, abumva umutwe havugamo ingoma, abumva ibitambagiramo mu izina rya Yesu. Indwara zose zikomoka ku badayimoni zikire, zikire, zikire mu izina rya Yesu. Imyuka mibi igende, turayirukanye. Duhamagaye imbaraga z'Imana zirinda kandi zikarinda, zigakiza abantu bawe, bakize Yesu, kugira ngo baremere ubuhamya n'amashimwe, bazagushime banezerwe. Dusengeye abarwaye kanseri, abarwaye diyabete, abarwaye impyiko, abarwaye umwijima, abarwaye paralize, abarwaye indwara z'uburyo bwose mu izina rya Yesu. Data, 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 tabara abarwaye diyabete. Data, data, tabara abarwaye indwara z'uburyo bwose mu izina rya Yesu. Abarwaye covid, indwara zo mu minsi y'imperuka, zimwe zifitiye amazina n'izidafitiye
zifitiwe amazina zagiye zisukiranya ku biremwa byawe kiza abantu bagirire neza izo ndwara nizikire aho barambitse bibiliya aho barambitse ikiganza aho barambitse kwizera kwabo n'ukwanje nyemerera ukiza abantu nyemerera ukiza abantu nsoke muri studio bamwe batangira kumpamagara iki cyumweru nakire nimero z'abakize nimero z'abatabawe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze kukijije urakoze kukoze imirimo n'ibitangaza urakoze ko uyerekanye urakoze kuhinduye byinshi bitahinduka ho haleluya Yesu shimwe data dusengiye abakobwa bazinzwe basigwa icyangiro mu izina rya Yesu twirukanye urwo ruzingo imbaraga y'Imana nibabohore ingo yose baboshye nibaveho imiti y'urwangiro babashizeho iyo miti nibakurweho bakire mwami ubwiza budasanzwe mwami bashakira abagabo ubakorera imirimo n'ibitangaza bazagushima baguhimbaze Yesu abasore nabo bazinzwe nabo kuko bazingwa bazingure rwose ubafashe kandi ubatabare abadafite ubushobozi babushobozi kugira ngo babone uburyo bubaka ingo zabo kugira ngo babone uburyo barambagize abasabe bakwe mu izina rya Yesu urakoze mu izina rya Yesu urakoze dusengiye ababyeyi batwite kugira ngo bakize Yesu kugira ngo bafashe kuzaruhuka amahoro bazabyare neza inda zivamo turasenze abadayimoni bakuramo inda igeze mu kwezi kumwe igeze mu mezi abiri igeze muri atatu igeze muri ane igeze muri atanu igeze muri atandatu igeze muri arindwi igeze mu munani igeze mu icyenda zose zivamo uyu mwanya bihagarare uyu mwanya bihagarare hari abazikuyemo ari nyinshi ziragenda zivamo ariko uyu mwaka uba w'amateka wo kwakira impinja wo kwakira abana mu muryango turabizi ko umwana ari umugisha umwana atanga ubusabane mu rugo ababyeyi bakikire bashyire ku bibero bonse bitwe ba mama runaka mwami bazagushima bazagushima nanjye nimbyumva nzagushima mu izina rya Yesu hari abandi rero badasama na rimwe bamaze imyaka batabona abana Yesu niba ari ibizingano bazingure basame babona abana bazagushime mu gihe gikwiriye bazanezezwe n'imirimo n'ibitangazo bakoreye mu izina rya Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu dusengiye abashomeri tanga akazi dusengiye abashonje abarara hanze ni wese w'imfubyi ukaba wita ku badafite shinge na rugero tabari iyo miryango yose mu izina rya Yesu uremera abantu amashimwe bazagushima bazanezerwa urakoze Yesu fasha ubutumwa bwawe bugere ku bantu bose bubahindure bubakomeze bambara imbaraga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen Imana y'amahoro ibaho umugisha ibagirire neza mwe mwese muri irya no hino kandi turabakunda bari burayi turabakunda bari mu Rwanda turabakunda ibihugu byose muherereyemo turabakunda iki kiganiro niki kugeraho kinyuze ku Isaro TV kuko ubukiri guca kuri BTN kinyuze ku Isaro TV uyu gishyaringa nabandi ibi bafashwe kuko amagambo tuvuga na Imana nahindura abantu abafasha kubana n'Imana no kwegerana n'Imana ubundi rero mukore subscribe ni byiza kugira umuyongere mu bantu muzajya mwumva ijambo ry'Imana Imana y'amahoro rero ibarinde dushimiye ubuyobozi bwa televiziyo BTN bwagize neza uyu mwanya tumaranyeho tumazeho imyaka igera muri 5 aho ngaho Imana ibaho umugisha dutambutse ubutumwa bw'Imana kandi bwahinduye benshi hari abarwayi bari bakize hari abanyabyaha bakiriye hano hari abari baraguye babyutse Imana ihe umugisha rero iyi televiziyo mu izina rya Yesu Kristo amen kandi namwe mukurikira n'inyigisho zacu Imana ibaho umugisha murampumuriza murampamagara mukambwira ko mufashwa mukambwira ko ari byiza ndanezerewe nawe urampamagara mwira ko ari bibi ndanezerewe rero ni byiza ni byiza nanjye mukomeze musengere ubutumwa bw'Imana burahari kandi twiteguye kubuvuga nta kizatubuza ku mwuka wacu wa nyuma tuzavuga naje muri iki kiganiro nsaraye numva ntashaka kuvuga ariko Yesu yamfashije igihe cyose nta kizabuza Imana kwererezwa Imana izashimwa Imana izavugwa nta rwitwazo rero rwatuma naza kubabwira Imana no kubabwira gukomera kwayo no kubabwira ibibagira umumaro bibabatura nari nsenga Imana irize ikiganiro mutegurwa kufatanya na Isaro Media Production mukagikurikirana kuri BTN gewe rero nari nsenga Imana irize reka tuzasubire ubutaha ku cyumweru saa 8 kuri channel ya Isaro TV ho ibiganiro bibaho buri munsi ni wahabura ikiganiro kigufasha kigukomeza muri urugendo rujya mu ijuru Imana y'amahoro rero ibamire umugisha kandi bahaze uburame amen.